Ako njyewe mva mubwire, ubundi uri satani mbimenye, uri iki? Wowe mbona miki? Njyewe nkurebye nkuburira uri ikiburabwo mu magambo make, kuko nta muntu, nta mugore muzima wifatanya kubita umugore wiwe. Aravuze ngo Kuko nta muntu, nta mugore muzima wifatanya kubita umugore wiwe. None nuko ufite inda imeze nk'iy'abantu, ukaburya ibiro 5 byose twatetse icyarimwe n'isafuriya ukayikomba, uzi ko abandi bahari. Ibyo ntabwo kureba mba nabihashye, ahubwo ngenda kuba ni gute njyewe nifata nkabyuka mu gitondo nkasanga abanyaye ku buriri, kandi abana dufite bose ari inzingo zikiri ntoya zitanyara ku buriri? Nsobanurira. Sobanurira impamvu urya ibiryo ukancura, nanjye ndagusobanurira ibyo ngibyo. Ahubwo wowe banza usobanure gute wifata ukanyara ku buriri kandi abana batahanyara. Ariko urabona impamvu urayizi, niwo baba biteye. Yewe. Iyo uri mu mugongo wawe. Hanyuma njyewe ufata, njyewe ugufata akayobya ubwonko bwawe, akakubuza kujya kuri toilette. Ati abagabo b'ibigoryi barayibwira, wowe nturi ikigoryi, uri igipfuri n'umuhirimbiri. Akomeza uvuze ngo ugende umuhirimbiri. Hasi kiba akiri wowe ukiriza koze ko mu mufuka. Uvuze ngo Ibyo wumvise. None nyine icyo ndi kukubaza, ntutenguke. Ngeze ngutu. Kira ngo wazi ngo namufutu. Nakuririza una akili au akili zako ziko mu mufuka? Bisobanuye ngo Ubwenge bwawe buri mu kibuno. Kwanza va ngurima wanjye, njye no kukurega, njye guhamagara gitifu. Watinze, hamagara. Ntacyo gutwaye. Ibi ntwari. Satani muhamagare, njye mubaze buryo ki umugore wanjye yifata akanyara ku buriri kandi abana bacu batanyara. Ugomba kubisobanura kuko Zamuhamagara yaba wansobanuriye, wewe ndagusobanurira, wewe wasanga afite ubwenge. Ari umuyobozi, ihe ni umuyobozi turi kuvugana. Umva muyobozi, ikibazo cyanjye ni iki: umugore wanjye anyara ku buriri, kandi umwe abana dufite kuva ku muto kugera ku mukuru nta n'umwe uhanyara. Ukimubwira akakunyara mu kanwa se, akareka kunyara ku buriri? Umuyobozi, ni wowe uri kuvuga ibyo ngibyo? None urabona ari uri kuvuga ibyo ngibyo? Njye ndaje ngo nkubwire ikibazo mfite, none ukumbwira ngo Erega ntabwo njya ngira inama ibigoryi. None se ikibazo kindi ufite ni ikihe? Ikibazo kindi dufite rero ni ukuntu turyama, nako ni cya kindi kindi n'ubu kigali, ni ukuntu turyama, yarangiza tukaryama, niba ari ibintu dukora tukabikora, tukagasubiza agaturu. Ubwo ni agaturu ndi kuvuga. Bwacya mu gitondo ugasanga yanyaye ku buriri. Ni umugore wawe twivuga. Nagusobanurira. Bande. Mada ko kunyara ku buriri. Nawe se uri ikigoryi nk'uyu mugabo wanjye? None se kugira ngo ujye unyara ku buriri, wajya ufata akanwa kawe akaba ari kunyara? Kagutse nk'ak'ingona, ushobora kujyaho ugahita urwaye. Ndakwiyamye, akanwa kameze nk'ak'ingona, ndakwiyamye. Hari ikindi kibazo mwari mufite? Ikibazo ni icyo gusa. Natareka wumve ikibazo cyanjye mudugudu. Uru rugabo mfite, nteka ibiro 5 buri munsi, ngasanga n'isafuriya yayikombye, njye n'abana banjye tukabura. Wabatumbye nk'imvubu. Ubwo se ubwo niwo bufasha uduhaye? Nawe urabizi n'ubundi ko ateye nk'impyisi. Ufite ikibazo cy'uko arya cyane, nawe akagira ikibazo cy'uko unyara ku buriri. Muri make buri wese afite ikibazo. Wabyumvishe neza ko umugabo wanjye nta kibazo afite, nuko ari ikigoryi. Arakubeshyera ati njyewe ahubwo njye mfite ikibazo gikomeye kurusha abandi bose. Ese wa mugabo we, bakwita? Njye nitwara Kimani Comedians. Shefu w'ibigoryi. Oya, shefu w'abagabo beza. Injiji ya mbere yatsinze igatwara igikombe mu bigoryi byose byabayeho mu isi. Uhera kuki umbwira ngo ngende? Muve mu tugambo twanyu, mumbwire ikintu munshakira nigendere, mugabanye utugambo, mfite ibindi bintu ngomba kwakira. Mudugudu, nawe witangira kubwira nawe abantu, ubwo nta kuntu wakwitweda ukagera ahangaha tukakubwira ubireba, nawe ukandeba. Ikibazo, nshobora kuza ahangaha nkahera ku murongo nkubita mwese nkabakira mwe. Waje ugakora ibikuzanye, urakubitana. Gusa ako gakobwa ko numva kavuga nk'aho ari kagufi. Aho wowe ukavugisha undi rurenge. Nawe ariko urasubiza nk'uruzingo. Hanyuma ndasubiza nk'uruzingo, njyewe uranzi. Wowe tujya kunyita kagufi, urazi. Oya, n'ijambo n'ijwi, uburyo uri kurivugamo biragaragara ko uri kagufi. Nawe rero ijwi ryawe ryumvikana nk'iry'inzingo. Si wowe wacika. Nanjye nzibaho cyo kugira iki ngiki. Ziba nk'uko bakubwiye, wamvuga. Nk'ubu ngubu ngiye nzahungira he? Nkawe kamaze nkubaze, ndajya kwitangira ikibazo kwa muyobozi, ukazamura akanwa. Nkawe ngende kwitangira ikirego, ukanzamuka. Ikirego uri kugitanga kuri rimwe. Aha aho nyumvira rero, nizere ko atari twavugana. Ako se ubundi ko mwamenyereye ko mba ndi hafi igihe cyose, ubu ngubu iyo nza kuba ndi kure ntabwo nagusanga mwica. Mumbarize, ni gute umuntu agahamagara agahita kayahagera ako kanya? Nyine mba ndi iruhande rw'aha ngaha iwawe kugira ngo utsimbuke gato, nanjye mbe ngeze ku mugore wawe nangire Ukagera kure mukinge. nk'umugezi. Ako se madamu, ubundi wowe ufite ikihe kibazo? Iki kibazo cya mbere ni wowe wenyine uru rugari. Harya wowe ngo ufite ikibazo? Ikibazo cya mbere ngiye mfite kandi gikomeye kurusha ibindi Cy'uko byose. anyara ku buriri. Anyara ku buriri kandi bikabije kandi. Nanjye yarahanyaye. Hanyaye gute? Yageze aho gutugu. Ubwo umugore wanjye Nawe anyara ku buriri. Ntabwo anyara ku buriri kugira ngo nawe wumve ko nyine nawe uwawe yahanyaye iwanjye, biriya ndamutse mbaye mbikora. Ako kandi kagenda gukeka. Agira akavuga mu bintu bikomeye ngo iryo ni iyobera ritagatifu. Ibara ritagatifu, ariko ryumvikana. Nta buriya riba ryumvikana, ariko iyo usesenguye usanga harimo n'amagambo ajimije. Ajimije, ariko ajimije ku bigoryi gusa, ariko kubona abanyabwenge nkanjye ntabwo rijimije. Ariko se ubugambo budashira bwavuye mu bigabo nk'ingibi bitumaganye nk'imvubu bijyana no mu nzingo zose, ntabwo ubwo bugambo n'ubw'iki wakoze bikuzanye ukagenda? Ikintu kinzanye hano ni ukuburira shefu w'ibipupe. Shefu w'ibipupe uri kuvuga ninde hano? Iyo barashe ibuye mu bibwana, igitatse nicyo kiba ari icya nyacyo. Nicyo baba bahamije rwose. Ushatse kuvuga iki? Nshatse kuvuga ko shefu w'ibipupe wiketse ari we. Ari wowe nyine ateka ko atari njyewe. Ntabwo ari wowe, ariko yiketse. Ariko si njyewe. Ariko Niba ukeka ko ari wowe. Wowe ziba ufata umuyobozi wawe mu gatafari gutya. Ako nkubaze wakayobozi, niyo wifata ukaza mu rugo rw'abantu, ukaza gukemura ibibazo Wowe wikwisaza, si wowe mwihamagaye. Aho kugira ngo ubikemure, ugateza ibindi bibazo. Ikigabo gitumbaganye kiba cyazamye umunwa mu rugo rwanjye, nako rwacyo kiba cyumva gifite ubwenge. Akantu k'akazi ukifata kakaza mu gukemura ibibazo mu rugo rwanjye. Ariko murabizi, mwavuga ngo muragaterwa ibibazo n'ubwo bunwa bwanyu. Ubundi babaha igihano cyo kwambuka Mediterane n'ibirenge. Sasa usiseme.